Today I don't feel like doing anything. Oh, hey, la violence, la sermonta, la quoi ça va? Allô, Nam. Allô. Et moi. Bonsoir. وأنا بإيدك أكسسوار. كيفك؟ الحمد لله. 你说世上不负两人情。哎呦我的妈！ Baby. Yes, baby. I am breaking up with you. Really? Yes, I'm breaking up. Okay, bye. You will never find someone like me. Thank God. See, if you are my friend, be my friend. If you are my enemy, be my enemy. Stay one place and stop confusing yourself. So to hear, thank you. Don't borrow money to look expensive on social media. We can only like your pics. We won't help to pay your debt. Ariko aho kugira ngo njye kugenga umpumusore w'ingegero ngo uri bumijumbi ngo nawe naho umugabo rwose wibaki kuko urumva umugore n'ubundi umugore kubimenya byaterwa namwe uruhare mwamwabigizemo muri abantu nyine mwigirira ibanga ku giti cyanyu ibintu byanyu mwimenyera mukaba mufite uburyo muhuramo kwanyu ntacyo byabitwaye ese ni ngombwa kubishyira ku karubanda ariko umusore muraryamana uyu munsi ejo wagenda abibwire bagenzi anabahe nimero yawe ahubwo umugore ubumva ibibero yiyima ibirori umugore ubumva ibibero yiyima ibirori bishatse kuvuga iki ndashaka kuvuga ngo ntabyara ntatwikururwa ntahemba ntahemba cyumvikana ko aba yabumbye kandi ngo arakibumba akaba abumbye umuryango arakibumba akaba abumbye umuri banze nyumvi abwira umwana kwicara neza akiyegeranya reka mbyere kandi bigaragaza ubikora urumva babwira umwana kwicara neza akagira gute akiyegeranya babwira umugore kwicara neza akabigenza ariko urabivuze nibuka zuko hari abandi banyamakuru bajya bantunguranye kuri ngo baraje tuba tuje kureba ko utuye hano hantu koko ugasiga umumumva uko ngaragara ndasebetse cyane ku buryo ntatura mu nzu nk'iyi ku buryo utaba mu nzu nziza none bagahita baceceka bagahita baceceka nuko uri abagabo bubahwe ko bajya badufasha sikunda abagabo nese ubwo wabanga mana abagabo ni ingenzi ku buzima bwacu imana ikorera mu bantu ikibazo rero ntabwo abantu bifuza umuntu watera imbere uratera imbere bakajya gusenga bakurije umusozi ngo mana musubize hasi imana nati mwana wanjye zamuka ubwo urumva rero n'ubundi kwifuza kuba natera indi ntambwe nanjye sibyo nkaba nakubaka urugo nkaba nabyara nanjye nka mama w'abana